sibamanika ukuboko munuza mu murenge barakumanika nsi barakumanisa ari kibazo kirimo ntacyo bariza mugenzi wawe ngo ikibazo ni iki aho wese afite cyo kibazo ntuzakamanika wowe nararongowe wagize ute nararongowe ho bwasigaje kubishimangira ngo wagize ute ngo dusubiremo neza nagombye wowe nararongowe hasigaje gushimangira uravuze ngo ukwe bwarabaye akamanika wagize ute nararongowe ngo wakagize ute ariko ngiye kwemera akamanika kandi nabo abanyamakuru ubwo uri kumva ibintu ariko kubaza ariko maze ndi ready uri ready nyine biri byihoye ngo wakagize ute ese umudamu ugiye gukora ubukwe ndi umudamu ntabishyingira se wumva kuri kwarabanze gukora koco warabanje gukora koco se mi Salwa mumaze igihe kingana n'iki wenda hari inshuti yawe. Ubu mbaza ngo kugira ube misi byaturutse kuki? Byaturutse kuki? Kugira umbe misi. Nemejwe n'ubuyobozi bw'isoko. Dukora. Nge banyambitse ikamba nkanje nka misi w'isoko. Ikamba bwoko ki? Ese kubuje ishambo cyawagize ishyare ngayivuge nawe ibigubasi wowe uri umukinnyi wa filimi ntabwo umukinnyi wa filimi avuga ibyo bintu byose ariko burimo uyu muratanga wako wavuze ko bagufashe ku ngufu ndakwiyamye nongere mbigusome ndakwiyamye reka mbabwire nawe ndakwiyamye wa munyamakuru we nongere mbisubiremo ndakwiyamye mind your own business nago mwese ndabiyamye ibintu barabiroga barabiroga musubiriza ibyo bintu niba biroga guhakana ko afite ubukwe guhakana ko ndi misi minge ndekabona nababwire iki kiganiro ndagihagaritse ari umunyamakuru n'umushenzi ari wowe urumukaritasi muri abashenzi mwese ikaze mwese mukurikiye Legacy TV ndetse na Yora TV ahangaha turi kumwe na yego niwe muri kumwe nibizongereza bibiri n'abamama babiri bakina muri filime zitandukanye ariko banambaye neza wagira ngo babivuganye amakuru yanyu amakuru ni meza turashima nta kibazo we tuye uko ibintu biri sereye wowe byakugendekeye bite nanye ndo mukinnyi wa filime banyita mwese wese irindi bakwita imakire irindi bakakwita nyirakanana irindi bakakwita naryo nje ndi mwese ko tuzi muheto mareka nta muheto uzaba se mwese kicukiro mwese he kicukiro cities city maketi zineye buri mwese w'isoko ni misi soko gusase ahubwo ni misi wa karere kose kakicukiro se cyangwa kagasa kakicukiro wasuguze meya wawe meya meya ndamuzi meya nago akibaho cyangwa wamwibagiwe oya nago namwibagiwe nago akibaho habaho umunyamabanga Nshingwa iki? Nshinga bikorwa. Ashinzwe iki? Wakare ka kicukiro. Niko ye umeze. Meze neza. Urashima ima? Cyane, cyane ariko. Nabantu banga. Tujabana. Ko ngabanyamakuru mwe bireka mbabaze. Mwaje kutubaza cyangwa muje gukora icyo bundi. Yego. Icyo ngazamera. Tuje kuganira. Reka tubabaze. Nise niki cyabazanye hano? Hano turi kuri set dusoje gukina filime. Niki cyakuzanye? Tuje kugana kuri filime yanyu shashye. Okay, ngaho mbaza. Abanyamakuru mubaza ubusa. Uravugishwa. Cyane. Nise uri kumbaza ngo mama ngo tsera arahari. Hano se yabaharira Jove imbwira tsera arahari. Ntawe. Tseri nawe uhari. Kandi bindi nubimbaze
dusubiye inyuma gatoya watubwiye ko uri miss wa market wa karere kaki kacishushero byaje gute bagutoye ku mugaro cyangwa wowe ndashobora ko wari yamamaje ku giti cyawe umva nago ni yamamaje yese nari yamamaje hari uwo twari turi gupiganwa mfite igisonga cyanjye bita Jane ya kugisonga batari kimwe igisonga ni kimwe kuri njye nka minsi watoye nka mama wabonye amajwi angahe mu gihe bagutora kubi ngo wabonye n'umugabo eh ufite n'ubu mfite n'igihwa cyane uzarongorwa ryari eh nararongowe wagize ute nararongowe ahubwo asigaje kubishimangira ngo wagize ute ngo dusubiremo neza nagombye wowe nararongowe asigaje gushimangira uravuze ngo ubukwe bwarabaye akamanika wagize ute nararongowe ngo wakagize ute ngiye kwemera akamanika kandi nabo banyamakuru ubwo uri kumva ibintu ari kukubaza ariko maze ndi ready uri ready nyine biri byihoye ngo wakagize ute oya aho rikomeye ako reka ubwo ubwo uri kubona utari kurengera oya ariko turi kuganira ni ikiganiro maze ngo yakagiza gati ari gakina na kabuko nese mu rukiko reba manika kabuko ari kwisa umunyamakuru none nibyenda gusetsa batuzaniye sibyo nibishoboka ego ko nabyo nago byemerewe ntabwo kuteganya indi nyo naba muteganya se umwe reka mwubaze nk'ikibazo kimwe nkubwire kubaza miss ibyo bintu kugira ngo byungure iki sosiyete miss miss we sibamanika ukuboko munuza mu murenge barakumanika sibora kumanisa ari ikibazo kirimo ntacyo bariza mugenzi wawe ngo ikibazo ni iki aho wese afite icyo kibazo ntuzakamanika wowe mi ibyo ni ibyo utangiye kuvuga uswi ari umunyamakuru uri kubwira we yamaze kukumanika wowe harabura iki harabura yuko umunyamakuru azaza kunshakira umugabo none tugo mvuge ngo iki none navuga iki kindi ase mi salwa mumaze igihe kingana n'icyo wenda hari inshuti yawe ubu mbaza ngo kugira ube miss byaturutse kuki byaturutse kuki bana nina nibagiye mwihangane nyebwira byaturutse kukirata nyebwira ha kukima mufite amakuru meza mutashaka gusangiza abantu byagenze biterata nyebwira yewe turutiganira yumbe mutatashye oya nata nyebwira byagenze bite numva aho uburetse kujya umbaze ngo kujya umbe miss nemejwe n'ubuyobozi bw'isoko dukora hari monde hari monde ratanyibwirira wowe ufite amakuru aryoshye asubira kuko shavuka iy'abagabo hari monde mbwira ubuyobozi bw'isoko komite zose chef de market chef de market kwa siyo isoko papa nuvo ayo bita innocent yarahari yarahari cyane nande yesu nande wundi nande napita yarahari bafuraha barwigamba bose baragutoye twaradefiye tujya ku murongo ndakamaneho uravuga ati ngombe norwo cyane baragutora ku majwi 40 ingahe garagaro turya inyama we urya ibi ngo mwari iki awese uri seri bitani yara kubaza nyine ntabwo ntumwuka w'ubusa umbwire ibintu uri kumbaza
kubiri ready ntabwo nshaka gutumwuka yarakora mwe ngo nayo kashizemo baguhembye iki bas nge banyambitse ikamba nkanje nka mesi wisoko ikamba bwoko ki ikamba rihabwa bamise nuzo se harya bakita ngukira nyibutse baheza abamise harya bakita ngukira korone se korone iki korone birite burare Yo yana bakitaga korone kerekana bambara mu mutwe bakitaga korone bambika bamise mu mutwe ni korone ni kamba ariko mu gifaransa ni korone mu giswahili bakita gutera bya muziki buranaga muziki burani coconut Ndabije sa mugiswari ni coconut. Ni coconut. Ya mugiswari ni kira. Oya bureke bonetse tutse twumve. Mugiswari ni kira. Ariko bya byose ni coco. Ne kamba kamba ni mugiswari mu Kinyarwanda. Ni coco. Oya kamba se kamba ya nini? Ya kufunga umbwa. Oya sio kamba ya kufunga umbwa. Ndimo ndavuga niba kara karuko mu mutwe ari corone mu gifaransa mu kinyarwanda kakabikamba mu giswahili ni coconut ngo si yaba ari ya coconut inuza inzoga oh yeah nge nameswe ikamba na mama bazine abankunda cyane ngo he ariko mbizi reka nkubaze mbizi ukuri bakimara kukwambika ikamba koko baranteruye inosa niwe guteruye mamucyo baranterura bavuga ati minsi wacu turakwemera cyane nk'abafana banjye baguhembye iki byose amanyama amayoga turizi tahiye inzoga rekaraka sinatahiye inzoga natahiye kuba izina ryanjye ryimiswe rikaba ari ryanditswe mu gitabo cy'abantu bo mu isoko oya isoko gusa se se kuri uri kwita ko ari isoko gusa mu karere mu karere barakuzi mu masoko kandi bisimba afuka ibigambo byishane uyu ni umunyamakuru uri kubwira ibyo bintu byose ese ko mbije ishambo cyawagize ishyare ngayivuge nawe ibigwi basi wowe uri umukinnyi wa filimi ntabwo umukinnyi wa filimi avuga ibyo bintu byose ariko buri muntu uyu murata wowe ko wavuze ko bagufashe ku ngufu bagufashe ku ngufu byagenze bi ariko mama yirukumba kuri ko misi misi wiyam deka mubwire no mukobwa ndamwiyame ubundi mwamuzanye mu kiganiro gute mwamukuye hehe oya nabyukuri misi reka mubwire ndakwiyamye nongere mbigusome ndakwiyamye reka mbabwire nawe ndakwiyamye wa munyamakuru we nongere mbisubiremo ndakwiyamye mind your own business nago mwese ndabiyamye ibintu barabiroga munsubirize barabiroga Iki kiganiro ndagihagaritse. Ari umunyamakuru n'umushenzi ari uri umukaritasi muri abashenzi mwese. Ndizo ubwo uzuko Imana igiye guhita igusabira ibiha. Ah barakobeshye gatsindwa. Ubundi urasenga. Ubundi urasenga. Ibihano gute ihereye heze. Ubundi urasenga. Ndasenga ariko bitavuze yuko niba nsenga ngomba kunzana aho uburofa nka kwihorera umunyamakuru. Usenga kangaye ku munsi? Gatanu. Usengera muri hedini muri islamu oya reka nkubwire abanyamakuru biguhera uyu munsi ibintu byose tubihagarike mbivuyemo si ni konta niba atari kontra suri kuzanaho mikro y'iki ndavuze ngo ibintu byose tubihagarike sana note oya ngiye ndambiwe ubukaritasi bwayo abanyamakuru muri abakaritasi urumva ibintu uri kutubaza waje kutubaza ku bintu bijyanye na filimi birangiye utangiye kubaza minsi ngo yabaye minsi w'iki birangiye nanjye utangiye kumbaza
Nuri rwanyu. Ndi iminsi no mu gihugu perezida naryo rizamugeraho. Miss nabo reka nkubwire. Miss nabo nzongera gukorana nawe interview. Biri serisi. Reka utagwa. Ngwa se ngwandi kubereye. Akubutswa wanyu. Ushaka kugwa wowe? Aho kubundi ufite ibiro binga. Nibyo ndifite byose sabira kureba. Reka nkubwire, abanye makuru bazi ibintu bitabareba. Niki? Ese? Nicare hese. Njye ndimo ndakubwira ngo tubivuyemo njye bivuyemo njyewe ndabikatinze rata ninde muhanzo ku ngo ndacama ni furako cyane ndihe ndirimbo covid 19 ndirimbo wayivuyemo gati ariko rero nawe warasaze saru iyi covid 19 ntabwo ariyo muri covid niyo tugiye kujyamo kuki utabo ubushaka kunegrije ikintu Iyo je tugenda kutukamo bakitaki gutandika uburamu burara usko koko misa babwita babwitaki misi yamanye ruganda ubwo buramu babwitaki babwitaki ubuzima tugiye kwendereza ubuzima bushyashya ubuzima buzira umuze eh ubumanye burundi kato ubuzima buzira umuze ubuyina yanje
ubuzima buziro muzobuyina mburina eh anti toyina sirimu tisobora ofu ofu waje janja bisa nyo akose ubwo ngubwo ubundi we wabe uri muramo ndi muramo nyo na doctor akikakasa na salo ayagambye umanyira umuntu nyo numutambura muramo ubwo ndabwona bwona sha mbonye ko ari misi akurusha n'indimi ngandusha indimi mise zihe yo gatsirwa ese urima urima vuzura ruzi ehe nzarumanya narumanya uruganda uruzi ni misi isoko aha ese kuri kuvuga misi isoko no kicushiro sokoni aha akarere kose simbeze isoko ntaga riryo rizi gusa rekambereke bwirije igira ikibazo ubaza mugenzi wawe cyarwa mbaza wirukanga kuri kuvugana byageze bite nabyo kibumoso mubaze nanone nye nabyo kibumushito nyaga ni misa kundi mishito kuri kundi mishito eko mubaze ikindi kibazo kimwe mubaze ikindi kibazo utigeze umubaza mu buzima bwawe mugiye mwamenyana nge saruwa ari kintu nshaka kumubwira iyo duri gukina nuko bameze abamfite umushiyo ntashaka kunyereka ko nkunze na gato ese koko aratwite sarose aya harabantu nkise musubize kize kubaje ngo ese ko wari ufite umushiyo koko kubera iki ese mikuko biri seri ububabaye urababara iyo nkubwiye ko iyo nkubwiye nabi muri filime ni nyabaswa mubaze ni nyabaswa se eh ni nubo wababaye iyo nkubwiye nabi muri filime yo we sham so sorry nago muri filime ni filime nyine ako nago nari nsuko misa aba yababa nago mba nta tuba tugukena babaswa se nige kiri kintu ubwira abafana bawe twumve ndi abafana banje eh ndabakunda cyane bagomeje wadushyigikire icyuma aho kiro uri kuhabona ukibona ndi kukibona kugira ngo icyuma kiri akose mirimo hari mukende kukibona ariko nenga uri icyo nasaba kugomeza kureba mu cyuma turebe kugomeza kudishyigikira bakurikirana indi majya cyamane filime ibiganiro turamwemera cyane kandi turamukunda umushinga wanjye natanze guharanira k'umugore atazigera asabiriza ku mugabo agomba kwiyumvamo gukora gutekereza ko umugabo atari umuti w'ibibazo ya cyangwa umutwe wawe ukoresha wiyogoshesha gusa never icyara ikintu nababwira abagabo bose bane hano n'abafana banjye bose bantoye n'abayobozi bose banze nuko nababwira kujya badushyigikira n'umwanzi wanjye camani furako tukaba tugeze ku ntera ndende kureba mu cyuma turebe naha bonye